umuhanda kigali butare mushaje Pascal numwe mu yangi imirimo kuva hambere akora ubugeni naho ishimwe Theodore yigisha gukora filme nyarwanda bombe bemeza ko ibikorwa bishingiye ku muco nyarwanda bikomeje gukundwa ku isoko nibi ngi binakoze kandi urabona yuko ukunga no kunguku urana yuko nta ntabwo mpagaze nabi kandi nta kindi kintu nakoze usibye ibi bintu byerekiranye n'ubugeni nibura umunyarwanda aratinyuka kuva yuko agomba no kugura n'icyo gihangano agatekereza ko yashobora no kugitagamo impano kandi mbere ntabwo byashobokaga akakigura tout simplement yuko cyangwa ajye kugitangamo impano bakora filme usanga birabengiriza of course ndavuga ko nyine umuco urabengiriza kubera ko ni filme abantu barakora muri rusange zano nabashe gukora filme ukabasha kumenyekanisha umuco kuri side y'umuntu wakoze filme abasha kunguka nyine amafaranga azakura muri filme ariko ku yindi ruhande nanone aba yakoze kandi kazi gakomeye ko kuba yamenyekanishije wa muco w'igihugu cye mu ruhando mpuzamahanga reka ndarebonga nitegereza ndashaje ariko sinshaje amazi ikorwa bishingiye ku muco nyarwanda bifite uruhare ruri munsi ya 5% by'umusaruro mbumbe w'ubukungu bw'igihugu ku rwego rw'isi ibikorwa by'umuco bigira uruhare rwa 3% by'umusaruro mbumbe w'ubukungu bw'isi no kuvuga asaga miliyari 2 na miliyoni 250 z'amadolari y'Amerika bigahakaza abasaga miliyoni 29 ushinzwe guteza imbere umuco w'umuneko nyarwanda y'urimi n'umuco RALK niyo mugaba Jonathan avuga ko mu Rwanda umuco ugira uruhare mu guhangira abanyarwanda imirimo itandukanye nk'umwaka ushize twahanze imirimo mishya irenga 1000 uyu mwaka turateganya guhanga indi mirimo mishya irenga 1500 iturutse mu mishinga y'abahanzi y'ubuhanzi iturutse ku muco mu mwaka ushize muri iyo gahunda yo gutera inkunga imishinga itanga akazi gashya ishingiye ku muco n'ubuhanzi mu mwaka ushize twashoyemo amafaranga arenga miliyoni 300 noneho uyu mwaka naho dufitemo miliyoni zirenga 200 twashyizemo zitanga imirimo mishya hagamijwe gutanga akazi gashya ariko iyo urebye ingaruka bigira usanga ayo mafaranga atapfuye ubusa kuko abantu benshi barenze 1000 kubona akazi mu gihe cy'umwaka umwe ibiri imyaka 3 kuko niho kontrat tuba dufitanye imara imyaka 3 usanga ari ikintu cyiza Kuri ya 21 Gicurasi n'umunsi mpuzamahanga w'urusobe rw'imico washyizweho muri 2002 n'umuryango w'abibumbye agamije guha agaciro uruhare rw'umuco mu gukemura amakimbirane no gushyigikira ibiganiro by'amahoro umwe mugize inteko izirikana kotide umubyeyi yemeza ko abakurambere b'u Rwanda bari bafite uburyo bwabafashaga gukumira ko habaho amakimbirane ndetse yanavuka akaba uburyo bwo kuyakemura nta kubogama kuba inyangamugayo kwirinda igihemu koroherana kubahana haba kubaha hakaba no koroha ntabwo ari kimwe koroherana muri sosiyete ibyo bintu rero byatumaga abantu bumva guca hirya y'ibyo ari ukutagendera muri wa murongo abakurambere bahaye igihugu cyabo bagashaka rero ahantu hari igiti cy'inganzamarumbo hari agacaca nk'aka bakicaramo bakaganira niyo mpamvu na za manza zacu mwumva zitwa gacaca nuko abantu bashakaga ahantu barambuye hakwiriye kandi hari benshi noneho bakaganira ku kibazo cyateye bakakiganira nta buryarya kuko mu muco wa Kinyarwanda no kubeshya cyari igihemu cyakwinyisha n'umugeni rwose ugasanga abantu bose barabizi ko mubeshya Ruhu bitatu bya kane by'amakimbirane abiye hirya no ku isi ari hagati y'abasangiye umuco u Rwanda ruri mu bihugu abene gihugu basangiye umuco umwe unifashishwa mu gushaka ibisubizo by'ibibazo bimwe na bimwe kwizera Bosco mu mujyi wa Kigali